Board ntago Tadeyo yemera, yaratowe ayizi ko ihari, yaratowe imbere ye. Board ntago Tadeyo yemera, yaratowe ayizi ko ihari, yaratowe imbere ye ahari. Iyo atayemera ntiyari no kwemera kuyobora. Yari no kwemera kuyobora. Yiha ubutumwa board igira icyo ikora. Uyu munsi nk'abantu bafite ubushobozi. Niba atari hari abantu, hari abantu Kazungu, hari abantu uyu munsi nimba ifite umugongo soza arati niba ifite imbaraga ntigira icyo ikora. Hari igihe bayita ngo iyikitiriro gusa. Nyine bayita ni baringari ngo nta mugongo. Icyo gihe mvuga ni kimwe, icyo nkubwira ni kimwe. Hari abantu batarenze batatu cyangwa bane bafashe perezida wa Rayon Sport, cyangwa mwarabibonye muri iyi si. Niba tuvuga imikorere myiza muri iki kinyejana, sibyo? Ntushobora kumbwira ngo uhagarukanye delegasiyo y'abantu bane batatu ngo mugiye kunegosiya na Yanga match amicale. Uyu munsi telefone zirakora, ushobora kuvugana na perezida mugenzi wawe, reka nsoze, akakubwira gahunda z'ikipe ye, sibyo? Uretse Kazungu, uretse akakubwira gahunda, banza unyumve, communication yaba email yaba telefone, ukababwira gahunda ya pre-season yawe, bakakubwira gahunda ya pre-season yawe, mukaganiraho through emails, muka exchanginga, mukaganira ibishoboka n'ibidashoboka, sibyo? Mukabivugana, mukava hano mugiye gusinya amasezerano, sibyo? Ibintu byose mwarabyumvikanyeho, sibyo? Ni bije y'ikipe se? Banza unyumve. Ejo ingingo niyo ngiyo. Ese ubundi Yanga izaza? Ntabwo izaza. Kujyayo mwagiyeyo? Ntabwo izaza. For your information, ntabwo izaza. Ariko ukibaza, muvuye aha nka timu muri benshi, mukoresheje bije, sibyo? Yande yande ntago ni ikipe. Eme watubwiye ko bagiye gusinya MOU, ko tutabonye ifoto. Bagiye kumvikana ko tutabonye ifoto. Uzayibona. Ye basinya MOU. Uzayibona ifoto ya MOU. Ibiki wikize? Reka nkubwire kare. Uravuze? Njyewe mu myumvire yanjye mbere yo kugenda Karenzi. Ushobora kuva hano. Kare ngo mvuge ngo mbere yo kugenda. Sibyo? Nanjye reka nkubwire, reka mbyite nk'ubutumwa. Nkuko uvuga ngo Tadeyo yafashe timu y'abantu. Sibyo? Abantu baramufashe bigenda gutya. Ni nkuko niyo Saidi wenda uvuga ihagarariwe na Muvunyi yafashe timu y'abantu. Sibyo? Baba ari abantu bari, donc yafashe, reka mbyite gutyo, timu y'abantu. Sibyo? Bamuri hafi, bamugira inama, bavuga bati information yasohoka uku, bavuga byagenda gutya byagenda gutya. Si inkuru rero ko Tadeyo yafata timu y'abantu runaka n'uwo Muvunyi uvuga iyo timu arayifite. Kazu imugaragiye cyane. Reka nguhe amakuru rero. Sinzi niba Kazungu, reka nguhe amakuru ngenda. Uyu munsi turimo tuvugana muri Rayon Sport. Ejo uzabisobanura. Nzabisobanura kurushaho, ariko reka nkore conclusion. Iyi kipe turabona Liliane, njye nibeshye mu mubitsi kandi umubitsi reka nkore na kuko hari umuntu wenda ubonye ifoto bwa mbere. Umudamu babona ni umuyobozi wa Rayon Sport. Uhera wa Marinette ntabwo Mushimire, turavuga ko ari umuyobozi wa Rayon. Ni vice perezida wavuze titre se ashinzwe imishinga muri Rayon. Kandi n'izi ni project. Vice president. Oya, niko mbibona je. Oya ariko oya. Prosper. Na Roger. Oya. Nibyo. Oya ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo. Kazungu ariko Kazungu. Reka nkubwire. Aka kanya ibintu ikintu cyitwa imishinga Kazu ntabwo tubana hano. Sibyo? Nk'urugero ruri random rworoshye cyane kwita ubona. Uzi ko ushobora kureba ukaba ati mu buzima bwa buri munsi namenye Patrick aractinga kurusha n'umuyobozi wa radio bitewe n'ikintu kirebana n'amafaranga. None seme ni ikintu gikomeye, uyashinzwe imishinga ntabwo ari inkuru ko yajya muri negociation nk'izi ngizi. Umva icyo ndimo mvuga, icyo nashaka kuvuga. Uyu munsi muri Rayon Sport, uyu munsi tuvugana, yaba muri board, yaba muri komite executive ya Rayon Sport, n'ababareye ubona baba bari aho hafi badafite titre runaka. Uyu munsi hari abantu batarenze babiri cyangwa batatu, jye mu mirebere yanjye bafashe perezida wa Rayon Sport Tade. Si ihame, bashobora kuba babibona ukundi, ariko jyewe uko mbibona barimo baramwerekeza na Rayon batayisize mu rwobo. Kwikuramo bizagorana. Kare sibyo. Reka nangize Reka nsoze statement yanjye. Barayerekeza mu rwobo, kwikuramo bizagorana, sibyo? Uyu munsi tuvugana, uwo Muvunyi uvuga niwe muntu rukumbi wenyine uyu munsi avuze ati mvuye mu nzira, sibyo? Byagorana ko Tadeyo akomeza kuyobora Rayon. Niwe muntu wenyine umuhagazeho, ukomeza gukomakoma, urwana n'abantu kugira avuga ati mwihangane, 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 ibintu bizajya mu murongo, tuzumvikana, tuzahuza, bizagenda gutya. Niwe mbihagaze inshuro Kare, 1,000,000%. Kazungu, mu cyubahiro mugomba. Ariko namurekura. Inshuro miliyoni. Mu cyubahiro mugomba. Namurekura. Kare. Urahondi. Ni umubyeyi wa ekipe, attention. Kare. Eme, ndasoje. Namurekura. Muvunyi ni umubyeyi wa ekipe. Narekura Tade. Umubyeyi ni ibiki? Kazungu. Ibyo ni ibiki? Ariko ni umubyeyi wa ekipe gute? Muvunyi Namurekura umunsi umwe. Ubwo oya. Namurekura. Hari icyubahiro abantu Umunsi bagombwa, umwe. ariko mbona murakabya, murovaretinga, murakabya. Namurekura Murexagera. umunsi umwe. Kazungu. Murexagera. Si Abdala bodi ya Kare, reka nkubwire. Si Abdala. Reka nkubwire, Kare. Si Rwagacondo muri bodi. Bose ntibakozwa Tade. Si komite, si Prosper, Bose ntibamwemera. si Roger, si Gacinya, si Patrick, bose ntibumvikana. Oya, urabeshya. Ibyo Urabeshya. bihagaze inshuro 100. Urabeshya Kare, oya, urabeshya, ntabwo ari byo. Ubwo uranyomoza. Icya mbere, Tadeyo aba vice perezida, uretse umuntu witwa uyu, uretse uvuze Prosper, sibyo? Roger arahari. Cyane. Arihe? Arahari Roger. Hehe. Uretse arahari nyine muri komite ya ekipe. Hanyuma uyu Rukundo Patrick arahari. Ubu mu nama ihora uyu munsi araba arimo. Buretse gato, Njyewe tugendane. Banza unyumve, sibyo? Rukundo na Tadeyo. Icyo nshima cyo ni kimwe. Nsoreza. Inshuro zose Icyo nsoreza. umuntu uzaza kuyobora Icyo ikipe ya Rayon nsoreza. Sport akeneye stabilité idashingiye kuri élément runaka ngo igomba gusingizwa. Iyo Rayon Sport ntizakoma gute? Karenzi, ibyo uvuga nanjye mbifitiye amakuru 100%, sibyo? Muvunyi ni umuntu nubaha cyane. Ntabwo ari we uhagaze kuri Ariko Tade. Uretse gato, ntabwo Ntabwo ari ari we. we ukomoka. Ninde? Ntabwo ari we. Niwe. Ntoya. Niwe inshuro 1000%. Atari we none, atari we. Icyo ni cyo kibazo rero, ari nazongera kwemera. Karenzi, ibitekerezo Icyo niyo Tadeyo yanze. ibitekerezo Tadeyo Karenzi ntashaka kugendera mu mugo yego, agomba kuyobora ibintu bye bya failinga bigafailinga. Karenzi, Ntashaka kugenda mu Karenzi, cya Muvunyi. wenda reka tureke abo bayobozi. Sawa. Reka tureke abo bayobozi. Yegure. Karenzi, reka tureke abo bayobozi. Sawa. Uvuga ngo njyewe hari imiyoborere wumva ukeneye, hari ibyo watekerezaga, sibyo? Ni uko uvuga ngaho akarango kuvuguruzanya akavuyo n'iki byose, ariko nicyo numva. nanjye mu mibonere yanjye uko mbibona, Icyo numva. Rayon Sport uko uyitekereza n'uko uyifuza Icyo numva. yabigana mu rwobo. Icyo numva, Muvunyi hari urwego ahagarariye ruri muri statut ya Rayon Sport, abanyamuryango batoye, sibyo? Kandi muri statut ya Rayon Ibintu bya statut navuze ko ntazongera nirwo ruri kubivugaho. hejuru y'urwego. Sitasiyo twashyize akadomo. Navuze ko ntazongera kubivugaho. Ariko turimo turavuga abayobozi batowe. Oya. Niba Muvunyi, uretse Muvunyi ayoboye urwego ruri hejuru y'urwa Tade. Niko biri. Siko biri Ni nawe kugeza uyu wavuze munsi. ngo niba wemera Tadeyo ntiwemere Muvunyi, ufite ikibazo. Urumva? Kazungu. Banza wumve. Urwego baratorewe rimwe. urwego Iyo baratorewe rimwe. Urwego Wemera Tadeyo ntiwemere Muvunyi, ngo bodi nibaringa byerekana aho imivugire. bagira ikibazo. Urwego rumwe nzi ruri hejuru ya Tadeyo ni assemblée générale. Sinzongera kuvuga ibintu byinshi ku bintu by'amastatut. Mumbabarire, mumbabarire. Abandi ni izina. Mumbabarire, mumbabarire. Uko njye mbibona, Icyo mbabwiye bagiye reka kwitega, ngo Rayon Sport icyo bagiye kwitega ni ariko kimwe dusoza. aka kanya 2025 kweli, Karenzi. abantu bafarisisa ibi byangombwa umutoza wungirije akunda kore, Karenzi. ngo ibyo bibaye ikibazo. Karenzi utara Kazungu ahita ashaka kuntangaza. Ngo na négocié umukinnyi ngo mumuzane Nta umusinyishije ngo falsification ihari. Uretse gato, kuvuga ngo urumva ariko twasinyishije umutoza ngo umukinnyi ngo kuko namunégocié ikibazo. None se ubu kare Abakiri- tekereza nta Kazuba byangombwa nk'ubu aka kanya byerekana. Rayon Sport hano mu Rwanda hari umuzamu uhari. Niba ari Hari umuzamu uhari witwa Kuyate waje. Abandi bababwira bati hari umuzamu turi kunégocier wo mu Nigeria ujya uhamagarwa muri équipe nationale. Yaje ate se? Uretse gato. Yaje None se ubwo abantu atari babyumvikanyeho? komisiyo ya recrutement? None se umutoza komisiyo irimo perezida komisiyo ya recrutement, komisiyo ya recrutement Ahubwo abandi mugoroba itumaho abandi mugoroba abakora nimugoroba babonye amakuru reka hari umuzamu wa Nigeria. Ni wa Nigeria ugomba kuza muri équipe ya Rayon Sport. Kuyate arasubiza. Ikindi ku munsi w'ejo Arasubiza itike. Oya, ariko tike se si Ubwo se ubwo ntihakaswe two way se? None se Hakase two way. Kazungu. Arashuka, aramanuka. Hari ibintu bitazashoboka. Nigeria. Rikari Kandi nyamara ubazwa ikipe ya Rayon Sport n'umusaruro wa Rayon Sport. Ndabyemera. Hari imbaraga 1000%. Ubazwa umusaruro wa Rayon. Eme, ndi kumwe nawe. Yes. Ubazwa Tadeyo. Ubazwa umusaruro wa Rayon Ubazwa Sport Rayon uyu munsi ni Tadeyo. Ni Tadeyo. Urakoze cyane. Sibyo, nasinyishe ashaka Serumogo, abyumva. asinyishe abo Barundi abashaka Abaje bahabwa bose. amatike basubireyo, Nk'uko bivuga ngo Rikari. niwe ufite kashe, Rikari. asinyisha abashaka. Abo ngabo bamuvunye ayo matike Barasubirayo. Basubireyo. Barasubirayo. Asinyisha abashaka. Kuyate, niba haza uvuye Ntihazagire n'uwongera kumuvugiramo. Umuzamu uvuye muri Mali Sibyo? arahabwa itike, asubireyo. Cyangwa akore Mohamed test. Kiene. Cyangwa akore Mohamed test. Uvuye muri Canada Bose basubireyo. n'umutoza wungirije, uko mbyumva, bose barahabwa amatike, basubireyo. Cyane. Icyo mara kigiye kuba rero, mucyumve, aricyo gisoza: twiteze Rayon Sport itariho uruhande rwa Muvunyi. Oya, siko bimeze. 100%. Twiteze Rayon Sport y'igikundi cya Tadeyo gusa. Cyane, niko bimeze. Ubwo ni nk'iya Sadate. Uretse uburyarya. Binasobanura. Rero, Binasobanura. Yongere kuba ya Rayon Sport iri mu Cyane munsi. Original, ikiraro cyacitse. Ariko ubundi nacyo Abari kinashoboka. hakurya Reka, bakambuka. nicyo cyatumye Ikiraro gicitse. stabilité. Rikari. Iyo stabilité. Ibi bintu ntabwo twari gushobora kubyumva ku gihe cya Ritadi. Tade arayishobora ibyimbe wenyine. Kazungu. Agomba kwibyimba wenyine. Wenyine. Aho ibyimbe Wenyine. aho kugira ngo baguhe, ariko reka, aho kugira ngo umuntu aze akwadvisinge ngo sinyisha uyu muntu ngo byashoboka, Ikiraro twabitekinika gicitse, abari bikaba. hakurya bagumayo. Kuki nyine abantu bakwemera ibintu byo Kazungu. gutekinikana n'ubu ngubu? Hagati aho ngaho. Ariko Kazungu, abo bakinnyi bose bumva Muvunyi yategeye, nta n'umwe azi, ntazi n'uko bashatswe. Ni komite ya recrutement yabivuganyeho, baraza barabyumvikana n'abatoza n'iki. Muvunyi uyu munsi Ariko None se baramubwira bati: "Igikenewe ni amatike y'indege." Ati: "Ndayatanga." Ntabazi, ndakurahiriye. Ariko inzira banyuzemo, Ntabazi. niyo bari kunyura Nyagatare, banyuze ku Rusumo. Kandi ari itike Kuba byumva. kandi baramusabye kubategera. Rikari. None se yakoze ikosa kubategera? Banyuze ku Rusumo kandi bagomba kunyura Ibyo nta n'ikibazo kirimo. Kagitumba. Kazungu, ariko icyo nkubwiye, Umupaka banyuzeho. Rayon si bakumbwira ngo retired, ko yakoraga nawe yamaze imyaka 4 atagitwaye icyo gikombe bashaka. Sibyo? Aha niyo shusho igenda. Nawe we rero Uko Tade, retired yakoze. Ndamushyigikiye. Uyu munsi Sibyo? Tadeyo Twagirayezu, umwana wa Nyarubuye, niba yemera mushimire ko ari umujyanama Shimire. wa hafi, wabivuze neza. Cyane, baragitwara. Shimire mu mboni yasimbuye Roger na Prosper. Cyane rwose, biroroshye, Kazungu. Kuba burya visi perezida cyamaze ni umujyanama wa bugufi. Wowe Muvunyi, Abo bose jya hariya ku ruhande, na 30 zawe ntabwo zikenewe. Ntawe ushaka. Prosper, jyana niba ari 10 zawe, niba ari zingahe. Ni mujya mu bafana Berereka. murebereye Ngo? ikina. Prosper, Eh. izo 10 zawe cyangwa n'andi, jyana. Icyo Oya. muhakaniye nanjye Shyira ku rero. ruhande. Oya, ahubwo oya, byaba Muvunyi, oya, zawe. oya. Oya, abantu bitangira gushaka motif zo kudakora ibyo Niba biyemeje. kubeshya. Kare gutanga miliyoni 30, uzemera ikipe Rayon Sport, ntabwo uzemera Tadeyo nyirizina, sibyo? Uzemera ikipe Rayon Sport kugira ngo Oya, yiyubake. Ernest Angana ni umunyarwanda. Agomba kuzitanga. Ernest Angana. Ahubwo ikibazo- Wimwegizije ngo kuzitanga wapi? Kandi- Ahubwo aka kanya Kandi wumva ikibazo Yarazemeye. Kandi Kazungu. oya, buretse. Kazungu. Kandi wumva azitanga, akazikurikira, agashaka kuyobora ikipe. Oya. Ko bimarimo avuga. Oya, nubwo ndahibereye, Karenzi, ndahibereye, uzambeshere ntahari nko kuwa gatanu, ariko ndahibereye. No, kandi Oya. uravuze Eme. ngo Dore icyo mvuga ni kimwe: aba bantu bicare bavuga bati: "Icyo ikipe iri gutekereza ni iki n'iki n'iki." Kazungu, dukeneye ibi ngibi tujyanemo. Nta kwicara nyibona Sibyo? njyewe. Sibyo? Yavuze Banza ngo unyumve. Ni n'aba mbahaye agasopo. Nimba Sinshaka kumva muvuga ngo batumije inama Velvet ngo bari buhure. Aha sinama ibera Velvet. Ubundi ikipe iyoborerwa mu kabari baho? Yakanira. Ikipe iyoborerwa mu kabari baho? Bahuye, sinzi ngo kana kabahamagaye Karenzi. Ikipe iyoborerwa mu Nibi kabari. n'aba Ubu wabona inama n'imwe ya APR ifatira umwanzuro mu kabari? Nibi n'aba None se- Ibyo bigomba gucika institution. Ubu ibaze ko natwe ubwacu ntabwo twakorera inama mu Umuntu kabari. yakuryarya utabizi, Karenzi. Yewe, mbimenye na none ndayisiba. Sineme unyiri n'umupaka ntarakizwa. Sineme nemera yego ni yego. Ikigaragara, ishusho igaragara uyu munsi, niyo mpamvu navuye ngo ikiraro cyacitse. Muvunyi nabe bari ukwe, Tadeyo Oya. nabe bari ukwe. Sibyo. Nimubwira rero ngo urabona ngo Ahubwo bahuye, njyewe ngo amafaranga, nakwitangira recommandation. bizaba ari ukubeshya Reka abantu. ari Igisigaye ni Tadeyo njye nakwitangira urayishobora. inama. Rikari. Ikintu cya mbere nzi cyo Rikari, hari ikintu utavanaho. Tadeyo urayishobora. Hari ikintu utavanaho, Rikari. Urashobora Rayon Perezida Sport Tadeyo, wenyine. Perezida Tadeyo, Muvunyi sibyo? n'abandi badahari, Banza unyumve. urayishobora. Banza unyumve. Umuntu bita Tadeyo n'umuntu bita Paul Muvunyi. Ni abantu bahura, ni abantu bavugana, ni abantu bajya inama. Ariko muri izo institution, donc muri izo nzego ebyiri bayoboye, banza unyumve. Banza ibyo navuze. Banza unyumve, banza unyumve. Niwe muntu uhari. Oya, si ukuvuga ngo amuryamyeho. Ariko eme mu kanya uravuze ntaguciye mu ijambo, uravuze ngo igihe kirageze niba bigenda gutyo ngo ayobore wenyine. Ajye ku ruhande. None se si umuyobozi? Njye ku ruhande. Najya ku ruhande. Navuze ngo ajye ku ruhande. Navuze ngo birageze ngo ayobore nka perezida, bagendere ku bitekerezo bye nka perezida, ahubwo mufashe kubishyira mu ngiro. Sibyo? Ntabwo inshuro zose ari abantu benshi baba muri Rayon Sport cyangwa se bakeya bumva ko ugiye muri Rayon Sport ku mazina yabo ari uko ibyo batekereza byo bigomba gukorwa, which is totally wrong. Ariko n'ibitekerezo byabo bigomba kumva. Iriya si ikipe y'umuntu, urumva? Si ikipe y'umuntu. Yavuze ngo nuvuga ngo yemera 100% niba Tadeyo azayishobora, aho ikibazo kizaba Tadeyo nakenera bamuvunye ibyamunaniye. Aho niho habikiye. Je nibyo ndimo mvuga. Niba niba nabwo azabaye, niba abona ko bareke yubake imishinga, abo bamubwira ngo imishinga amafaranga azaza. Iyo no kubwa Sadati twarayumvise na hehe twarayumvise. Bizakunda. Ariko nabandi, ariko kare kugira ngo barebe ukeneye abantu. Kazu. Abantu rero ariko niba udashaka abantu Rikari. Iyi statement ya Karenzi ndayikunze cyane. Aravuze ati abantu baba promising ibyo bintu by'imishinga. Sibyo? Ibyo bintu na ba Sadati bari babifite. Ku rundi ruhande akaza akaduha atari umushinga. Umunota umwe imishinga nta kibyara, undi mwanya imishinga hari icyo yabyara. None se turamenya duhagarara kare. Hari ibyo tuvuga ngo katubwira ibintu by'imishinga. Niba imishinga itayobora ikipe, niyo yindi ibe kansodi. Igitekerezo cye. Niyo ngo y'amayimeri 200 yatubwiye ibe kansodi. Imishinga ariko niyobora ikipe. Nta muntu wagize ibitekerezo byiza nka Sadati mu bayoboye rero busanze. Nta wigeze atekereza ko nubwo byanze abo twakubaka stade ya Rayon Sport. Birashoboka ko bariyo bajya banywera kuri sitasiyo runaka tukabona amafaranga ya naya akadufasha kuba twakubaka stade. Nubwo byanze ariko niwe muntu wagize igitekerezo cy'imishinga kandi ifatika, ntiyabyara umusaruro. Ubwo rero niba abamugira inama harimo ba mishinga, ubu nicyo gihe niteze kandi ngira ngo nawe reka niba utibeshye niwe niko ni wo murongo ndimo nanjye. Tadeo Rayon Sport arayishobora wenyine. Njyewe umurongo ndimo ihangane nimutemo mvugiramo ni amasegonda 30 sinayarenze. Nimumbwire ngo babahamagaje ngo namuvunyi ngo niyo baza nibwa burya rye. Icyo mbona twemera dukunda kandi atari bazaza baryarye Tadeo numwe mu bagabo bafite amafaranga ndabyemera ku rwego rwe, ariko simbona Tade yashobora Rayon Sport ari umwe.